Radio ugenda juste mu gice cya kabiri ni wabonye ko abaye nkafunditse afungutseho gato ni watangiye kuboneka na za corner ariko ugasanga muri finition nabyo ari kuri mpande zacu no kuri mpande ya appel na chance nyinshi muri box ubona ko zigaragara ariko nge navuga ko yari match kuri twebwe nkuko nabivuze twashakaga gutsinda tubona amanota atatu kuko match nyiyi ko natwe ni derby ukina nka equipe nyiri yankuru hari occasion de being nka janvier ya indu twa proceda ku ma contre attaque nibaza ko uyitsinze biguha plus de chance yo gukomeza mu mukino bikakongera icyizere na Bosco ariko ntabwo byakunze kuri jyewe navuga ko ntabwo byari byiza cyane ko twashaka amanota atatu ariko nabyo ntabwo twahuye n'ikipe ntoya twahuye n'ikipe nibaza ko yo kubera ifite icyizere cyane ni nk'aho twari dufite amanota twese angana kuko nabo naheze ko baza gukina umukino ufunguye cyane ariko ni nk'aho twese twakinaga umukino umwe ndabyakiriye kuriya inota rimwe nta kundi ya biragoye nuko mu icyo kibazo cyane ni cyiza nuko tutaba turi kumwe cyangwa wowe ni analyse wakoze je nakubira ko iki kibazo nkimaranye iyi faza yose na mwataka typique mbafite nibaza ko ya occasion ya janvier abonye yirukanka gashota n'indi Bosco abone fite umuntu afite tayinge ya Dani ashobora kugenda kubera nani adatinya contact yari kugera mu izamu gatsinda igitego nibaza ko nibyo nagiye ni demerdan shakisha des solutions ariko Bosco félicitations ukuntu yakinye kina na ange n'abantu bafite gabari ariko akabasha kubaje na agafunga umupira agakora ibyo ashoboye kuko we ni mwize aturuka ku mande nuko ubu ntegereje ko abo nzingiza nibaza ko mfite icyizere ko bizahita bihindura ishusho y'imikinire ya côté offensif ya urebye ndeko na Bosco n'abakinnyi beza kuko na shot twakoze nuko twari twabakurikiranye cyane tuzi ubushobozi bwabo nibaza ko nasubije amaso inyuma ntangira ku ekipe ya nyuma ngenda ndeba abakinnyi bari kuri top kuri jyewe nka coach Eric nabonye ko ari abakinnyi aribo muri fazare bari abakinnyi bari berekana urwego ruri hejuru ukuntu bakinye ku mukino wa mbere bakina na ape kandi urebye ntabwo turakurana nabo cyane ko baje kiriya cyumweru gishize tujya gukina muri Rubavu nubako ni cyumweru kimwe gusa tumaranye nabo ariko nibaza ko ari abantu bazadufasha kandi nabo wabonye ko ari abantu abakinnyi bakinisha ubwenge bari technique bari bomb badatakaza umupira n'importe comment nibaza ko bazadufasha cyane ya urebye nuko nta difference iriho usibye ko twanganyije cyane kuko hari ekipe iri imbere yacu maze twe twatsinze imikino ine tungana imikino umunani niba atarenga urumva ko twanganyije cyane iyo nibaza ko mukunganya ni ya solution iri offensif twaburaga morale yari ihari ariko usibye ko iyo ukina muri football abantu twe n'abandi bose babizi iyo ukina ntabwo tuvuga ko twaburaga ukuntu ukina ekipe yatubuje gukina ariko twarakinaga plus ukina utarangiza action udatsinda ubona umupira uza imbere ugahita ugaruka hari igihe abadefanseri bagomba gukora amakosa ariko iyo umupira uje imbere ugatindaho gato nka kuriya Bosco yabikoraga bagira umwanya wo kwiyoruganiza ku buryo hataboneka icyuho ndashobora gukorera nka kanalize gato imikino twakine na Lyon Sport na Bugesera na ibitego badutsinze niba mukura ni n'amabare yazaga bagahita bambura enataka atazi kugarda direct akahita azamo pasi yamo hagati kubera ba defense baba bufunguye bakadutsinda ibitego ariko nibaza ko ubu turiho turashaka umuntu ashobora plus kugumana ku buryo na defense igahita imwegera hatagaragara icyo cyuho gifunguye cyane nibyo byadufasha ariko nibaza ko morale yari ihari ariko nibaza ko nuko muri jyewe nari nzi ikibazo dufite uko nakomeje kubabwira
ekipi ikomeye ni ekipi ifite imbere heza kuko ntabwo ushaka kudefanda iminota 90 ariko urashaka kwataka iyo wataka naho waba ufite icyo inyuma kitakizagira kufura kikakuvura cyacyo kiri inyuma ariko nibaza kutura mfosha imbere ibyo byose byashira kandi na morale ikomeza gukomeza izamuka ubundi iyo nabyo udafite victoire habaho kuvuga kwinshi ha buri muntu abafite uburenganzira bwo kuvuga ibyo abona ibitagenda neza ariko umuntu numwe gusa bafite solution yo guhindura nabakinyi ko bakinyi niho baba bafite ubwo rufunguzo n'umutoza babivuga naho ibintu biri tactique na physique byose ariko nibaza ko nabwo turi navuga ko mfite majo kwitovuga ko mbikemuye ni travail tugiye gukora cyane nabo bandi baze turanforce hanyuma tuzakore tuzanalize nyuma turebe ko ninde yarafite ukuri ekipe niyo morale nini